Abakobwa batandukanye bafite ikimero gikurura benshi ku mbuga nkoranyambaga bagiye gutoranywamo uhiga abandi mu buranga n'igikundiro. Aba bakobwa bagiye guhembwa muri Diva Beauty Award ihemba abakora iby'ubwiza mu Rwanda, ubwo izaba iri kuba ku nshuro ya kabiri. Bashyizwe mu cyiciro cy'umwamikazi w'ubwiza uzatoranwamo kurusha abandi. Umwamikazi w'ubwiza Queen of Beauty ni icyiciro gishya kiri muri ibi bihembo, aho hatoranyijwe abakobwa biyitaho cyane mu gukoresha ibijyanye n'ubwiza ndetse bakaba baragize n'uruhare mu kubikundisha bagenzi babo. Muri iki cyiciro abakobwa bahatanye ni Shaddy-Boo, Miss Uwase Raissa Vanessa wabaye igisonga cya mbere cya Nyampinga w'u Rwanda mu mwaka wa 2015, Umukundwa Cadette, hakaza na Ariete Nene Tracy, hakaza Sandrine Leponce uzwi nka Suwala, hakaza Mutesi Nadia Ange B, hakaza Krista Mendes, hakaza Teta Nice hakaza na Mami La Diva. Mu guhitamo umukobwa uzegukana igihembo hazabaho uburyo bwo gutora no kureba uko abazigaragaza ku munsi wo gutanga ibihembo, hagendewe ku buryo bazaba baserukanye umucyo haba mu myambarire no mu bwiza bugaragarira abantu. Uzatsinda azahabwa igihembo kingana n'umushahara w'ibihumbi 500 buri kwezi mu gihe cy'umwaka. Bivuze ko umwaka uzarangira yegukanye miliyoni 6 z'amafaranga y'u Rwanda. Uretse guhabwa ayo mafaranga azajya anakorerwa ibintu by'ubwiza ku buntu mu gihe kingana n'umwaka. Si ibyo gusa kuko hari n'ibindi bihembo biteganyijwe bazahabwa ariko bitaratangazwa ngo bishyirwe ahagaragara. Diva Beauty Award 2024 ntizahemba umwamikazi w'ubwiza gusa kuko izanahemba abandi bakora ibijyanye n'ubwiza muri rusange. Abazahembwa harimo umwogoshi mwiza Best Barber, ukora makeup, ukora inzara, ukora neza ingohe, Best Lashes Artist, Best Hairstyle na Best Spa, Best Tattoo Artist na Best Hair Salon. Biteganyijwe ko ibirori byo gutanga ibihembo bizaba tariki ya 27 Ukwakira 2024. Biri kuvuga ko rero Shaddy-Boo na Miss Uwase Vanessa aribo bazatoranwamo umwamikazi uhiga abandi mu Rwanda. Ni amarushanwa rero ngarukamwaka, kandi aya marushanwa mu by'ukuri akaba ari ngombwa. Ni ukuvuga ko rero wowe mukobwa mwiza, wowe wumva wifitiye icyizere ko uri mwiza, nawe wakagombye gucana ku maso kugira ngo nawe ubutaha uzitabire aya marushanwa. Aya marushanwa rero urutonde rw'abantu bazayitabira ni abantu 10. Ku mwanya wa mbere hari Ange B nk'uko twabigarutseho, ku mwanya wa kabiri hari Krista Mendes, ku mwanya wa gatatu hakaza Ariete Nene Tracy, ku mwanya wa kane hakaza Mami La Diva, ku mwanya wa gatanu hakaza Miss Uwase Raissa, ku mwanya wa gatandatu hakaza Mutesi Nadia, ku mwanya wa karindwi hakaza Shaddy-Boo, akaba ari no mu bagomba kuzatoranwamo umwamikazi uhiga abandi. Ku mwanya wa 8 hakaza Suwala, ku mwanya wa 9 hakaza Umukundwa Clemence, ku mwanya wa 10 ari nawo wa nyuma hakaza Teta Nice cyangwa se Nice. Ni amarushanwa rero hateganyijwe tariki 27 Ukwakira 2024, aho abakobwa rwose baca ibintu ku mbuga nkoranyambaga. Uretse ko atari ubwiza gusa bugaragarira inyuma, kuko biri kugaragara hano ko hazaba hari gukora n'ibikorwa byo mu buzima busanzwe
nk'uko twabivuze haruguru, nk'abantu bogosha neza, nk'abantu batunganya inzara neza, bazi gutera tatu neza, n'izindi activite zitandukanye nko gutunganya ingohe, urumva ko byose bazabihembera. Ni amarushanwa rero, mu by'ukuri aya marushanwa afite agaciro kandi ni meza, kuko anashishikariza abana b'abakobwa ndetse kwigirira icyizere no kumva ko bashoboye, ndetse no kwiyitaho kugira ngo nabo amahirwe azabashe kubageraho muri ubu buryo. Ngiye rero wagukusanyirije iki cyegeranyo, mba nakoze iyo bwabaga nkakora ubucukumbuzi butandukanye kugira ngo nkugezeho amakuru agezweho kandi ajyanye n'igihe, asohokeye igihe. Niba wifuza kubana nanjye kuri iyi nshuro, ukajya ubona video mu ba mbere baprodinze kandi irimo amakuru ajyanye n'igihe, nta kindi uretse gukora subscribe, ugakanda kukazogera, ukandika like, byaba ngombwa ugatera na comment kugira ngo video yose yasohotse ujye uyibona mu ba mbere. Reka rero mbabwira nti mugire ishya n'ihirwe mu byo mukora, Imana ibishimire kandi turi kumwe. Ciao ciao. Ngewe na Oliver Rwanda.